Ngo dufite ngo ibibazo ngo by'abanyamakuru ngo batize, ngo birirwa kuri za YouTube ngo bavuga ubusa. Ngaho nimurebe Rugaju, mwamubonye? Rugaju mwamubonye? Nawe ntago yize se? Ariko si guys, tujye tuvugisha ukuri. Abantu bo mu mikino harya ubu namwe kuba trend ku mbuga nkoranyambaga, kuri YouTube, ngo kuri X na hehe, ngo utavuzwe mu matiku ngo ntibyavamo. Rugaju, ubushuti wari ufitanye na Lorenzo bwarangiye gute nk'abagabo, kugeza ubwo wifashe gutyo ukamwanika? Ehe baba data we, ariko nyina wa Yezu wara? Mwarangiza ngo dufite ngo ibibazo by'abantu batize. Ntabwo ikibazo ari abantu batize, ari abantu batize. Ikibazo ni mindset z'abantu. Hari bamwe badashaka kumenya agaciro k'izina bafite, badashaka kumenya icyubahiro tubaha hano. Tusigaye twara, noneho abagabo dusigaye twarasimbuye abagore, twirirwa ngo yashatse ngo kuntinga, ngo sinaguma, ngo ntabwo ngo nakwemera ngo ndi umutambyi. Uri umutambyi nyine, turabizi. Ariko se nk'umugabo, ko bajya bavuga ko umugabo ahaguye mugenzi we arenzaho utwatsi, imihanda mwaraye, ubusesenguzi mwakoze mugikorana kuri RBA, Ruga, ni ibi ngibi umwituye? What the fuck, no sense.